RedBlue JD. Muri Bibiliya yera ushobora kubonamo imirongo irenga 50 ivuga ku giti n'umumaro wacyo ku bantu n'ibindi binyabuzima biri ku isi. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zakigihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Zaburi igice cya mbere umurongo wa gatatu. Besa rero abazi isanduka yera mu mushita, uburebure bwayo bw'umurambararo bwa mikono 2 n'igice, ubugari bwayo bwa mukono umwe n'igice, uburebure bwayo bw'igihagararo buba mukono umwe n'igice. Yimuka Misiri igice cya 37 umurongo wa mbere. Hari n'indi mirongo myinshi muri Bibiliya ivuga ku mumaro w'ibiti mu buzima bw'abantu. Reka tubivugeho. Igiti nk'ikimera atari ishyamba nicyo igice kinini cy'ubuzima bwacu bushingiyeho. Ibiti nibyo turya, nibyo tubamo, nibyo twicaraho, nibyo turyamaho, nibyo duhererekanya mu bucuruzi nk'amafaranga, nibyo twandikaho nk'impapuro, nibyo twambara nk'imyambaro, ni nabyo bikora umwuka duhumeka. Biragoye gutekereza iyi si ibiti bidahari. Umwanditsi akaba n'umuyobozi w'umuryango wigenga uharanira gusigasira ibiti, Dr. Margaret Roman, wavuga ko urebye umumaro ibiti bifitiye abantu ku isi, batakabaye babifata nk'igicuruzwa basarura bakajya kubigurisha ngo babone amafaranga. Ibi abifata nko kugurisha ibirenge kugira ngo ubone amafaranga yo kugura inkweto. N'amafaranga bigurishwa ubwayo nayakozwe mu biti. Kuva abantu batangira guhinga mu myaka 2012 ishize, abantu bamaze gukuraho ibiti 5,000,000,000,000. Izi ni miliyari 500,000,000,000. Byanditse mu bushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal Nature mu 2015. Nge nabisomye mu nkuru ya BBC. Uko byagenda ibiti byo mu isi yose biramutse bizimye ni wo mutwe wayo. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Tugiye kuvuga ku giti twibanda ku mumaro wacyo ku bantu, ingaruka zigabanuka ryabyo ku isi, ndetse n'icyo Minisiteri y'ibidukikije mu Rwanda ikora ngo ibiti byo mu Rwanda bitazashiraho. Ijanisha rinini ry'ibiti byatemwe muri iyi si kuva twayizaho byatemwe mu myaka itari ya kera cyane. Kuva mu mwaka w'1700 ubwo inganda zatangiraga kwaduka kugera uyu munsi, ku isi hamaze gutemwa 32% by'ibiti byari bihari mbere y'uko tuhaza. Nuza kwandika muri Google ngo mu isi hasigaye ibiti bingahe, baraza kukubwira ko hasigaye ibiti miliyari 300,000,000. Turamutse dufashe icyemezo cyo kugabana ibiti byose biri ku isi, buri wese muri twe yatwara ibiti 400. Ibiti 400 ni agashyamba gato. Mbere y'uko tuvumbura ubuhinzi, ibiti byari ku isi byari bikubye inshuro 2 ibihari uyu munsi. Buri mwaka iyi si ivanwaho ibiti miliyari 10. Ishami rya Loni rishinzwe ubushakashatsi mu by'isanzure hagamijwe kurwanya ibiza, mu mwaka w'2019 byagaragaje uburyo inkongi z'imiriro mu ishyamba rinini ku isi rya Amazoni ziyongereye ku ijanisha rya 84% ugereranyije n'umwaka w'2018. Inkongi zibasira amashyamba icyo gihe zanibasiye Indonesia na Madagascar. Ibi byose birimo kubaho mu gihe mu 2018 hari umushakashatsi mu birebana n'ibinyabuzima witwa Daniel Prevedelo wagaragaje uburyo hagati ya 50% n'ijana ku ijana by'ibinyabuzima bito bitagaragara bihitamo kuba ahantu hari ibiti kurusha kuba ahantu hatari igiti na kimwe. Bivuze ko no gutema igiti kimwe kiri cyonyine ahantu runaka ku gasi bitwara ubuzima bw'amamiliyari y'ibinyabuzima wowe udashobora kubonesha amaso.
Uyu munsi mu isi hari abantu nibura miliyari imwe na miliyoni 700 batunzwe n'ibiti kubera ko ari byo bakuramo ibyo kurya nk'imbuto, imboga, ubuhigi ndetse n'imiti bavura. Muri aba bantu batunzwe n'ibiti harimo nabo twese tuzi, abahinzi ba kawa. Ubucuruzi bw'ibiti mu isi bwonyine bukoresha abantu miliyoni 16,200,000, bukinjiza miliyari 600 z'amadolari ya Amerika buri mwaka. Iyi ni imibare y'abanki y'isi. Ubucuruzi butemewe bw'ibiti mu isi buri mwaka bwinjiza mu mifuko y'abantu miliyari 11 z'amadolari. Mu isi hagati ya 15% na 30% by'ibiti bigurishwa biba byarabonetse mu buryo bw'uburiganya. Uburiganya mvuga ni ukubisarura biteze cyangwa se amashyamba agatemwa hatitawe ku ngaruka zizagera ku bari bayaturiye cyangwa se ku binyabuzima byayabagamo. Mu bihugu bitemwamo ibiti byinshi kandi bigatemwa mu buryo bwa magendu, Rumania, igihugu kiri mu Burayi bw'Uburasirazuba, kiza mu by'imbere. Mu kwezi kwa gatandatu mu 2015, uwari minisitiri w'ibidukikije muri iki gihugu, Madame Gratiera Gavrilescu, yavuze ku itemwa ry'ibiti mu buryo butemewe n'amategeko muri iki gihugu rimaze kuba icyorezo. Mu myaka mike ishize hano muri Rumania, ingano y'ibiti bitemwa mu buryo bunyuranye n'amategeko yageze kuri metero kibe miliyoni 8,18 ku mwaka. Metero kibe miliyoni 8,800,000 z'ibiti ni ibiti byakuzura amakamyo 220,000. Aya makamyo uyashoreranije imwe inyuma y'indi yakora ibirometero 5,579 by'uburebure. Ntabwo ari aha gusa, kubera ko mu 2018 Gabon yagurishije mu mahanga metero kibe miliyoni 1,270,000 z'ibiti. Ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa n'ubuhinzi rivuga ko mu myaka 25 yonyine isi yatemweho ibiti kuri hegitari miliyoni 129. Ibi biti ubiteye ahantu hamwe byakora ishyamba ringana na Afurika y'Epfo. Hari ibihugu bine bya Afurika biri ku rutonde rw'ibihugu 10 by'isi aho ibiti bitemwa ku muvuduko munini cyane ku buryo bushobora kuzagira ingaruka. Ni Sierra Leone, Liberia, Guinea na Guinea-Bissau. Umuryango w'abibumbye kandi uhangayikishijwe n'itemwa ry'ibiti mu kibaya cya Congo, muri Cameroon, muri Gabon, muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibihugu nibyo birimo 90% by'amashyamba y'inzitane ya kimeza ari muri Afurika. Ikindi gihugu gihangayikishije isi mu birebana n'itemwa ry'ibiti ni Madagascar. Mu 2015 muri iki gihugu hatemwe ibiti kuri hegitari 3,320. Mu mwaka umwe iki gihugu cyatemwemo 2% by'amashyamba yacyo yose. Ibiti byinshi hano byatemwe kugira ngo bitange umwanya wo guhingamo cyangwa se bitange umwanya wo gucukuramo amabuye y'agaciro. Ariko cyane cyane hatemwe ibiti by'agaciro. Nibyo, hari ibiti byitwa iby'agaciro. Nko muri Madagascar hari ibyitwa bois de rose. Ni ibiti bifite amoko atandukanye bihumura neza bigakoreshwa mu gukora imibavu igurwa 100,000 y'amadolari. Hari nk'icyitwa aniba rosaeodora. Kivamo amavuta ahumura akoreshwa mu mibavu. Kiba cyane mu ishyamba rya Amazoni ndetse no muri Guyane. Kiri mu biti birimo gukendera ku isi kubera ko gishakwa nka zahabu. Ntabwo ari cyo cyonyine gifatwa nka zahabu, ahubwo mu isi hari ikindi giti gihenze kurusha ibindi byose cyitwa akaju de Cuba. Umva iki giciro. Metro cube imwe y'ibi biti bya akaju de Cuba igurwa miliyoni ziri hagati ya 30,000 to 50,000 z'amanyarwanda. Mu kinyejana cya 19 mwene iki giti cyarashakishijwe cyane kubera ko cyakorwagamo ibikoresho byo mu nzu z'ibwami mu Burayi. Kitwa akaju de Cuba, ariko ntabwo kiva muri Cuba honyine, aho gushobora kukibona mu birwa bya Caraïbes byose: Floride, Jamaica, Saint Dominique. Mu 1992 iki giti cyashyizwe ku rutonde rw'ibinyabuzima biri mu marembera ku isi binakwiye kurindwa. Gusarura iki giti cyangwa kugicuruza uyu munsi ugomba kuba ubifitiye uruhushya rwanditse. Ubundi igiti kimwe kigurwa amafaranga ngahe? Iki kibazo cyakumvikana nk'igitangaje, ariko kubera ko turi mu isi aho buri kintu kigurwa kandi kikagurishwa, hari abahanga mu by'ubukungu ndetse n'abahanga mu bya siyanse batekereje kuri iki kibazo. Igiti kimwe kigurwa ngahe? Atari igiti cyatemwe gusa, ahubwo n'igiti gihagaze. Mu gushaka uburyo bwo kugenera agaciro mu mafaranga igiti kimwe giteye ku butaka,
Ubwongereza bwashyizeho ibipimo bise CAVAT, Capital Asset Value for Amenity Trees, uburyo bwo gupima agaciro k'igiti bashingiye ku buryo gikurura abantu ngo baze kukireba cyangwa se bashingiye kuri service icyo giti giha abaturage hashingiwe ku mateka gifite ndetse n'imyaka gifite, ariko hatirengagijwe ingano yacyo, uko kizwi, aho giherereye, uko giteye, niba cyarigeze gufatwa n'uburwayi, niba kiri ahantu abantu bakirebera ubuntu. Nk'ubu hari igiti kimwe cyitwa General Sherman, giteye muri parike y'igihugu ya Sequoia muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni igiti kimwe kiri mu ishyamba, ariko bagihaye agaciro ka miliyoni 12 z'amayero, ni miliyari 12 z'amanyarwanda. Gipima metero 83 z'uburebure. Bakise General Sherman nk'izina ry'umujenerali warwanye mu ntambara yashyamiranije Leta z'Amajyepfo n'iz'Amajyaruguru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1861. Yitwaga General Sherman. Gipima toni 1385 z'uburemere, kikagira umubyimba wa metero cube 1487. Kimaze imyaka 2200 kibayeho. Urebye umuvuduko gikuraho buri mwaka, gikora nibura ibiro n'uburebure bwavamo ikindi giti gipima metero 30 z'uburebure na metero 30 z'umuzenguruko. Iki giti ubwacyo ni ishyamba. Iyi miterere yacyo ni ituma bavuga ko ari cyo giti gihenze kurusha ibindi byose byo ku isi bigiteye ku butaka. Birumvikana kiramutse gitemwe agaciro kacyo kagabanuka. Igihe twavugaga ko igice kinini cy'ubuzima bwacu gishingiye ku biti, uyu munsi hakaba hari n'igice kinini cy'ubukungu nacyo gishingiye ku biti. Dore kimwe mu byo twavugaga. Mu isi nibura buri mwaka inganda zikora impapuro zikora toni miliyoni 420 z'impapuro n'ibikarito bikoreshwa buri munsi. Buri segonda rimwe mu isi haba hakozwe ibiro 13 by'impapuro. Urupapuro rukorwa mu giti. Mu bice bigize igiti harimo icyitwa fibre. Ni igice gipima milimetero ziri hagati y'imwe n'ibice 5-5 z'uburebure mu giti. Mu nganda zikora impapuro haba harimo imashini zishinzwe gushishura ingiga z'ibiti bakabikuraho ibihu byabyo. Hakaba n'izindi mashini zihita zoza bya biti, izindi zikabisya. Igiti baragisya kikavamo ibintu bimeze nk'umutsima, bakabivanga n'ibinyabutabire ubundi bakabiteka. Uko kubiteka niko gutandukanya bya bindi byitwa fibre n'ibindi bice bigize igiti. Buri cyose kijya ukwacyo. Nyuma yaho barabiyungurura, bya bindi byitwa fibre bakabikuramo bakabishyira ukwabyo, ubundi bakabivanga n'amazi bikavamo ikimeze nk'igikoma. Icyo gikoma bagishyiramo ibinyabutabire bigiha amabara bashaka, bagashyiramo na za kole zituma gikomera, bikavamo ikimeze nk'umutsima bita umutsima w'impapuro nyine. Pata papier. Uyu mutsima bawushyira mu zindi mashini zikawucanira zigamije kuwumisha, ariko zikabikora zinawukanda kugira ngo ugire umubyimba muto. Uwo mutsima uko bawucanira ukagenda wuma, ni nako ugenda ugira umubyimba muto ariko ukanaba munini cyane mu birebana n'uburebure n'ubugari. Usohoka muri iyo mashini wabaye nk'ikizingo cy'igipapuro kinini cyane. Icyo kizingo bagishyira mu yindi mashini igisiga umuti utuma urwo rupapuro ruzashobora gufata umuti w'ikaramu cyangwa se umuti w'imashini yandika, ubundi kigasohoka aho ngaho bagishyira mu zindi mashini zigikatamo impapuro bakazitwoherereza tukagura. Nguko ku giti kivamo urupapuro bandikaho ibyo bashaka bakaba banarukuramo amafaranga. Ibiti bikunze kwifashishwa mu gukora impapuro ni inturusu. Gutera inturusu uyu munsi byiyongera ku muvuduko ugendana n'ubwiyongere bwo gukenera impapuro kuri iyi si. Mu myaka 50 ishize, ingano y'impapuro abatuye isi bakenera yikubye 5. Ibi bisaba gutera inturusu nyinshi. Ntabwo nzi niba mwebwe mubizi, ariko mu ishyamba ry'inturusu ntabwo hakunze kumera ibindi bimera byinshi. Amababi yaza hanuka akagwa ku butaka, aba yifitemo ibinyabutabire by'uburozi ku bindi bimera byinshi. Ibihugu bya mbere ku isi bikora impapuro nyinshi ni Ubushinwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubuyapani. Mu mwaka 2019, umuryango w'Abongereza utari uwa leta urengera urusobe rw'ibinyabuzima, Zoological Society of London, wakoze ubushakashatsi ugaragazamo ko 3/4 by'ibigo bikora ibikoresho bivuye mu biti bitagaragaza aho bikura ibyo biti, ndetse nta nubwo bagaragaza ingano y'ibiti batema ngo bakoremo ibyo bikoresho.
6% by'inganda zikora ibikoresho mu biti nizo zisubira inyuma zikajya kureba ingaruka ku bidukikije zatewe n'itemwa ry'ibyo biti bakozemo ibikoresho byabo. Ubwo tuvuze ku ngaruka ziterwa no kumaraho ibiti, reka tuvuge ku bantu bamwe bazwi muri iyi si bapfuye bagashiraho ntihasigare n'umwe kubera gutema amashyamba bakayamaraho. Nibyo, muri iyi si hari ikirwa cyari gituyeho abantu babayeho neza nk'abandi bose nta kibazo bafite, ariko baza gutema amashyamba yose yari kuri icyo kirwa bayamaraho, bituma ibindi bimera byari bibeshejweho n'ayo mashyamba nabyo bizima, ndetse n'inyamaswa zayabagamo zirazima zirashira nabo barashira. Iki kirwa cyitwa Île de Pâques, ikirwa cya Pasika, kiri mu nyanja ya Pacifique ku ruhande rwa Chili. Gifite kilometero kari 170 z'ubuso. Umwanditsi wandika ku bumenyi bw'isi n'imibereho y'abantu mu mateka, Professor Jared Diamond, mu 1995 ubwo yandikaga inkuru mu kinyamakuru Discover ivuga kuri aba baturage bamazwe no gutema amashyamba, yaranditse ati: mu binyejana bike abaturage bo ku kirwa cya Pasika batemye amashyamba yose yari kuri icyo kirwa ashiraho burundu, bituma n'ibindi bimera kimwe n'inyamaswa zabaga kuri icyo kirwa nabyo bizima. Inzara irabica bagera aho batangira kuryana hagati yabo. Ese twaba twenda kubigana? Iyi ni imwe mu nkuru nke zigaragaza uburyo kwangirika kw'ibidukikije cyane cyane amashyamba bishobora gusenyana abantu n'ibyabo byose. Ni ukuvuga amashyamba akavaho, ibyo kurya bikabura, ubukungu bukadindira, idindira ry'ubukungu rikica imibanire, ugupfa kw'imibanire kukica politike n'umuco, maze igihugu cyangwa agace runaka kakarekeraho kubaho burundu. Nuza gushakisha muri Google Île de Pâques, baraza kukwereka amashusho y'ibibumbano by'abantu binini cyane, kimwe gipima metero 9 z'uburebure kigapima nibura toni 100 z'uburemere. Ubwo abanyaburayi bavumburaga iki kirwa ahagana mu 1770, kimwe mu bibazo bibajije ni uburyo abantu babashije guconga amabuye bakubakamo ibibumbano bingana gutyo. Niba barashoboye kubyubaka se, aho bishinze byo byahageze bite? Mu mwaka wa 400 ko nta mashini zabagaho zaterura toni 100, aba bantu bashinze ibi bibumbano bate? Iki kirwa bakise ikirwa cya Pasika kubera ko umunyaburayi wahageze bwa mbere yari umuhorandi witwaga Jacob Roggeveen. Yageze kuri iki kirwa bwa mbere ku cyumweru cya Pasika mu 1722. Niyo mpamvu bakise ikirwa cya Pasika. Ubwo yahageraga hari ahantu hatari igiti na kimwe. Dore ibyabaye kuri iki kirwa. Mu myaka 800 ishize nibwo abaturage bo muri Polinezi batangiye kujya gutura kuri iki kirwa kiri hagati mu nyanja ya Pacifique. Polinezi ni ibirwa biri muri Oceania. Aba ntabwo baje gutura kuri iki kirwa bonyine. Ni ikirwa cyanatuweho n'abaturage bitwaga aba Enka bo muri Amerika y'Amajyepfo. Mwibuke iki kirwa kiri muri Pacifique ku ruhande rwa Chili. Aba Enka baje kuhatura ari abagabo gusa, nta mugore n'umwe bazanye. Bari bazi ibintu byo guconga amabuye, ari nayo mpamvu bubatse bya bibumbano bya rutura. Aba baturage b'inkomoko zitandukanye bahuriye kuri iki kirwa baje kugirana ubwumvikane buke, bararwana baricana. Mwibuke aba Enka baje gutura kuri iki kirwa ari abagabo gusa. Bitekerezwa ko bashatse gutwara abagore b'abanyapolinezi, maze barabipfa baricana. Iki gihe iki kirwa cyari cyuzuyeho amashyamba y'inzitane ariko yiganjemo ibiti byera imbuto ziribwa. Uyu munsi kuri iki kirwa ibiti bike bihari ni ibyatewe mu kinyejana cya 20. Ubwo iki kirwa cyagerwagaho n'abanyaburayi nta giti na kimwe cyari gihari. Hari inyandiko nyinshi zakunze kwandika inkuru z'abari batuye kuri iki kirwa zivuga ko kugira ngo aba baturage bashobore gutwara bya bibumbano bipima toni 100 z'uburemere, ngo batemaga ingiga z'ibiti bakazisasa ku butaka, ubundi bakarambikaho bya bibumbano bakagenda babihirika kugeza babigejeje aho babishinga. Bakavuga ko ibingibi ari byo byamaze amashyamba yari kuri iki kirwa kubera ko bakoze ibibumbano birenga 1000 byose bya rutura mu bunini. Inyandiko za vuba zirimo n'ikinyamakuru cyitwa Pour la Science zo zivuga ko nta giti na kimwe bigeze batema ngo bagikoreshe mu gutwara ibibumbano, ahubwo mu kuvana ibibumbano aho babikoreye babijyana aho babishinze bakoreshaga imigozi. Ikibumbano bakizirikaga umugozi ku ruhande rw'iburyo n'undi ku ruhande rw'ibumoso, noneho abantu bari kuri izo mpande zombi bakajya bakurura icyo kibumbano bakinyeganyeza, ariko basa n'abakerekeza imbere ku buryo kigenda kimuka nk'aho kirimo kugendesha amaguru.
birumvikana rero ko kwimura ibibumbano atari byo byatumye bamaraho amashyamba. Dore impamvu yatumye batema amashyamba yose yo kukirwa kugeza ku giti cya nyuma. Iki kirwa ni hamwe mu hantu hari mu bwigunge bukabije kuri iyi si. Kuva kuri iki kirwa ujya ku butaka buri hafi bwo muri Amerika y'Amajyepfo ni ibirometero 300. Ni ikirwa gifite ibirometero kari 170, bivuze ko umutungo kamere waho wari muke. N'ubutaka bwo guturaho no guhingaho bwari buke. Abaturage bariyongereye bagera ku rwego umutungo kamere wose basaruraga utashoboraga kongera kwiyegeranya. Bari bakeneye ibiti byo kubaka amazu, ibyo gukora ubwato, ibyo gucana n'ibindi. Kubera ko nta koranabuhanga ryabagaho, hafi buri kintu cyose bakeneraga bagombaga kugikoresha ibiti. Uko babitemaga ari byinshi ni nako amashyamba yaburaga igihe cyo gushibuka, kubera ko babitemaga kenshi ku buryo nakashibukaga kose bahitaga bongera kugatema. Byageze aho amashyamba ashiraho burundu. Gushiraho kwayo ariko byanihutishijwe n'icyonyi bari barizaniye kuri ubu butaka bw'ubwabo. Ubwo Abanyapolinezi bazaga gutura ku kirwa cya Pasika, baje kuhatura bazanye icyororo cy'imbeba. Mu biribwa, imbeba ni isoko ya proteyine ikomeye. Abanyapolinezi baraziryaga. Inyama y'imbeba niyo nyama baryaga yonyine, ku buryo baje gutura kuri iki kirwa bahazanye icyororo. Bazishyiraho ngaho mu bisambu kubera ko bari bazi uburyo zororoka. Imbeba iri mu nyamaswa zororoka ku muvuduko munini kuri iyi si. Imbeba y'ingore igera mu gihe cyo kubwegeka imaze ibyumweru binivutse. Ishobora kubwagura inshuro esheshatu mu mwaka, kandi uko ibwaguye ikabwagura utwana 12. Bivuze ko imbeba imwe y'ingore mu mwaka ishobora kubwagura abana 72. Aba bana 72 nabo babaye ari abana b'imbeba b'ingore, buri wese muri bo akabwagura 72 inshuro esheshatu ku mwaka. Byaba bivuze ko imbeba imwe y'ingore n'iy'ingabo bishobora kubwagura abana 250,000 mu mwaka umwe. Abanyapolinezi bajya gutura ku kirwa cya Pasika rero bajyanye imbeba bazijugunya muri ibyo bisambo kugira ngo bajye bazihiga, maze ziragenda zirororoka koko, kubera ko nta nyamaswa n'imwe yindi yari kuri icyo kirwa yaryaga imbeba usibye abantu. Bitekerezwa ko abaturage ba mbere bajya gutura kuri iki kirwa bajyanye imbeba 8, ingore enye n'ingabe enye, ariko nyuma y'imyaka 2 yonyine zari zimaze kuba imbeba zirenga 3,000,000 ku buso bwa kilometero kari 170. Igihe amashyamba yatangiraga gushira, izi mbeba ntabwo zatumaga hari agashibuka. Akatangiraga kumera, zaryaga imizi yako, maze ikitwa igiti kiragenda kirabura kuri iki kirwa. Ibyabaye hano nibyo bita ecocide, kurimbura urusobe rw'ibinyabuzima. Aha niho gushiraho kw'abari batuye iki kirwa kwatangiriye. Aba bantu bari batuye ku kirwa kugira ngo abantu bateke bakoreshaga ibiti, kujya kuroba bakoreshaga ubwato bukoze mu biti, kubaka bakoreshaga ibiti, ndetse no kurya baryaga imbuto zeze ku biti. Bakimara kumaraho ibiti byose, inzara yatangiye kubica, maze havuka amakimbirane. Abaturage batangira gusubiranamo baricana. Ubwoko bw'ubutegetsi bari barashyizeho burasenyuka. Mu gihe cy'imyaka mike, abaturage bo kuri iki kirwa bavuye ku 15,000, hasigara 3,000, bagabanutsemo 5. Bamwe bishwe n'imbeho kubera ko batashoboraga kubona ibiti byo gucana ngo bote, abandi bagwaho ngaho kubera ko batashoboraga kubona ibiti ngo babaze ubwato bahunge bave kuri icyo kirwa. Mu 1722, ubwo Abanyaburayi ba mbere bageraga kuri iki kirwa, basanze amoko y'ibimera abarirwa ku ntoki. Igihe amashyamba yashiragaho, imvura yaragabanutse. Niyo yagwaga yatwaraga ubutaka bwose ikaburunda mu nyanja. Ahatari amashyamba, inyamaswa z'igasozi nazo zashizeho kubera ko ntago zashoboraga kubona aho kuba. Abanyaburayi bakihagera, inyamaswa bahasanze zari imbeba n'inkoko gusa. Gusa hari hanasigaye abaturage bake batageze no ku 1,000. Aba nabo ni ababashije guhindura imibereho, bavumbura uburyo bushya bwo guhinga, bakajya batwika ibyatsi, bagafata ivu bakarishyira ahantu hamwe, akaba ariryo bateramo ibimera. Impirimbanyi zitumenyesha ko mu kumaraho amashyamba natwe ubwacu turimo kwisenya zikunda gukoresha urugero rw'aba baturage bo ku kirwa cya Pasika, zikagaragaza ko ubwinshi bw'abaturage butuma amashyamba adashobora gukomeza kororoka. Igiti gitemwe ntigihabwa umwanya wo gushibuka, ukongeraho ko twebwe tunayarimbura ngo tubone aho gutura. Mu birebana n'imibereho,
igihe abaturage bagabanutse kandi bashonje barivumbagatanya maze politike n'imitegekere nabyo bigasenyuka. Mu birebana n'umuco, abarokotse bagerageza guhindura imibereho kugira ngo bashobore kubaho muri ubwo buzima bugoye maze bagahindura byose byarangaga umuco wabo. Muri iyi si bisa naho buri gifite ubuzima kigamiye ku kindi gifite ubuzima. Iyo kimwe kivuyeho n'ibindi birarindimuka. Umwuka, ubutaka, ibiti, inyamaswa. Kimwe kivuye muri ibi, ibindi birahungabana. Ntabwo ari ubwa mbere mwumva ko ibiti bihumeka bigakurura amazi yo mu butaka bikayohereza mu kirere akagenda ameze nk'ibihu. Ibiti nibyo bigabanya umuvuduko n'ubukana bw'imvura itugeraho hano ku isi. Nibyo bizana ubuhehere dukeneye kugira ngo tubeho. Nibyo bikurura umwuka usohorwa n'ibikorwa byacu hano ku isi. Bisa naho biri mu mabuye y'ifatizo aringaniza ihindagurika ry'ikirere hano ku isi. Bitatu bya kane by'urusobe rw'ibinyabuzima biri hano ku isi biba mu mashyamba ya kimeza. Ibi biti nibyo biduha imiti tuvura. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima mu isi rivuga ko uyu munsi hagati ya 60 na 80% % by'Abanyafurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara bagikoresha ubuvuzi gakondo nk'uburyo bwo kuvura indwara zitandukanye zibafata. Ubuvuzi gakondo buvuza ibimera cyangwa se ibiti. Mu Bushinwa hagati ya 30 na 50% by'imiti yose abantu banywa cyangwa se barya ibari imiti igizwe n'ibimera. Mu 2005 ubucuruzi bw'imiti gakondo mu Bushinwa bwinjije miliyari 14 z'amadolari ya Amerika. Mu 2007 Brazil yagurishije imiti gakondo ipima miliyoni 160 z'amadolari mu mwaka umwe. Mu 2007 mu isi yose imiti gakondo yagurishwaga yari ifite agaciro ka miliyari 60 z'amadolari ya Amerika. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima kandi rivuga ko uyu munsi 70% by'imiti y'ibinini n'indi badutera mu nshinge ikorwa hifashishijwe bimwe mu bikomoka ku bimera. Nyamara uko ibiti mu mashyamba bikomeza kuvaho, ni nako ibindi bimera birimo n'iyo miti nabyo bikurikira ayo mashyamba. Kubaza ibikoresho dukenera buri munsi, kubaka, gushaka imiti, gucana, byose ni ibikorwa birimo gutuma ibiti byahoze mu isi bigabanuka. Gusa ku isi hari amamiliyoni y'abantu batema 1,000,000,000 y'ibiti bagamije gushaka uko baramuka. Mu isi hari abantu miliyari 2 babeshejweho n'amakara. Aba ni abayatekesha, abayatwika n'abayacuruza. Muri Haiti, kimwe mu bihugu bikennye cyane ku isi, amakara ari mu bintu by'ibanze bikenerwa na buri muturage. Haiti cyahoze ari igihugu ibirwa bya Karayibe byose byakwirata. Uyu munsi ntabwo Haiti ishobora kuba idafite inkunga z'amahanga. Ku misozi ya Haiti hasigaye 20% by'amashyamba yonyine. Ubutaka bwaho bwambitswe ubusa, none imvura iguye uko yaba nke kose irabutwara ikabujyana mu nyanja. Imisozi yaho urayireba ukabona yuzuyeho ibimeze nk'ibisebe kubera isuri. U Rwanda n'imisozi yarwo ibi biramutse birubayeho, ingaruka zaba nyinshi cyane. Mu kwirinda ko byabaho, mu 2009 u Rwanda rwihaye intego ko rugomba kuba rufite ubuso buteye amashyamba nibura bungana na 30% by'ubuso bw'igihugu bwose. Uyu munsi ubuso buriho amashyamba mu Rwanda bugeze kuri 30.4%. Igihugu cyarengeje gato intego cyari kihaye, ariko amashyamba aracyaterwa. Harasazurwa yashaje, harasubiranwa yangiritse, ndetse haraterwa ibiti bivangwa n'imyaka n'iby'imirimbo n'iby'imbuto n'ibigenewe kurinda inkengero z'imihanda, ibiyaga, imigezi n'inzuzi. Ubushakashatsi ku mibereho y'ingo bwa gatanu bwo mu 2016-2017 bwagaragaje ko abaturarwanda batekesha inkwi bagera kuri 79.9%, naho 17.4% bagatekesha amakara. Muri Kigali honyine hinjira imifuko y'amakara nibura 61,241 mu cyumweru kimwe. Iyi mifuko y'amakara iboneka ari uko hatemwe ibiti biri kuri hegitari zirenga gato 228. Ibi kandi ni ku makara atekeshwa n'Abanyakigali gusa. Hakurikijwe ingano y'amashyamba ari mu Rwanda, uyu munsi ni ayo mashyamba yose yakoreshwa mu gucana gusa, ntabwo ashobora guhaza abaturarwanda. Tekereza noneho icyo abantu bakubakisha, icyo babazamo imbaho, uko igihugu cyabo n'umwuka mwiza wo guhumeka, imvura n'ibindi. Iyi niyo mpamvu muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere harimo umuhigo wo kugabanya ikoreshwa ry'ibicanwa bikomoka ku biti, bikazaba bigeze nibura kuri 42% mu 2024. Abantu barasabwa kuyoboka ibindi bicanwa nka gaze.
Ibyinshi mu bikorwa bituma ibiti biri ku isi bigabanuka ni ibikorwa bigamije guteza imbere ubucuruzi no kuzamura ubukungu. Hari igihe kizagera gushaka amafaranga bigatera ikiza kizakuraho ibiri ku isi byose, cyangwa abantu bazahitamo kureka amafaranga barengera urusobe rw'ibinyabuzima. Naha dusoreje iki gice muri iki kiganiro, reka noneho tuvuge ku buzima mu gice gitegurwa na Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko kunanirwa kuboneza urubyaro ari imwe mu mpamvu zitiza umurindi igwingira ry'abana? Umubyeyi amara amezi 9 atwite. Muri ayo mezi 9 abashobora gukomeza gukora akazi ke kamuteza imbere, ariko igihe kiragera akananirwa igihe yitegura kubyara. Yamaze kubyara abakwiye kumara amezi 6 ya mbere umwana yabyaye atunzwe n'amashereka guza nta kindi avangirwa. Ibi bisaba ko hari amezi runaka uyu mubyeyi amara mu gihe cy'ikiruhuko adakora, ahubwo yita ku mwana. Iyo nyuma y'igihe runaka ahise asubira mu kazi, ariko nyuma y'amezi make akongera gusama. Nanone yongera kunyura muri ya nzira yanyuzemo ku buryo ushobora gusanga mu mwaka w'amezi 12 umubyeyi yakozemo amezi atarenza ane yonyine bitewe no gusama hashize igihe gito abyaye. Umwana wese abakwiye konka nibura kugeza ku myaka 2, nubwo muri iyo myaka 2 abagaburirwa n'ibindi. Gusa muri iyo myaka 2 iyo umubyeyi yasamye mindi nda, umwana wa mbere abagomba gucuka nta yandi mahitamo abafite imyaka 2 itaragera. Ahangaha imirire mibi bitangiye. Mu mwaka wa 2015 Minisiteri y'Ubuzima yakoze ubushakashatsi bwagaragaje ko icyo gihe 87% by'ababyeyi mu Rwanda aribo bonsaga abana kugeza ku mezi 6 nta kintu baravangirwa. Ariko nyuma y'icyo gihe byagaragaye ko ababyeyi batereranaga abana bakibasirwa n'imirire mibi. Ubwo bushakashatsi bwagaragaje ko 38% by'abana bari baragwingiye bari barabitewe n'uko nyuma y'amezi 6 nta mfashabera ababyeyi babahaga, ndetse n'abayibahaga yabaga itujuje intungamubiri. Birasa naho bigora ababyeyi kwita ku mwana muto uko bikwiye igihe afite bakuru be nabo bagomba kwitabwaho. Ubusanzwe ubukungu n'imibereho myiza by'igihugu bituruka ku mibereho y'abaturage b'icyo gihugu. Uvuze imibereho myiza y'abatuye igihugu abavuze imirire ikwiye kandi yuzuye. Buri mwaka nibura hari abana 3,000,000 bapfa bazize imirire mibi mu isi yose. Aba ni hafi kimwe cya kabiri cy'abana bose bapfa buri mwaka. Ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga kivuga ko igihugu gishoye imari n'ingufu mu kunoza imirire y'abana kiba gifite nibura amahirwe yo kongera 11% ku musaruro mbumbe w'igihugu wa buri mwaka wacyo. Iki kigo cyemeza ko umwe mu buryo bwo guteza imbere imirire y'abana cyane cyane mu bihugu bya Afurika n'ibya Aziya ari uguteza imbere gahunda zo kuboneza urubyaro ku bushake ku babyeyi. Kuboneza urubyaro bisobanuye kubyara umubare w'abana ushaka kandi mu gihe ushaka. Babara ko nibura bane mu bana 10 bavuka mu bihugu bikennye babara abana batateganijwe, bivuze ko umubyeyi yasama inda atarabiteguye. Ibi bigasobanura ko ashobora kuba atanafite ubushobozi bwo kuzita kuri uwo mwana. Ibi kandi bigasobanura ko umwana afite ibyago byo kuzagira imirire mibi no kugwingira. Ngaha hava za 3,000,000 z'abana buri mwaka bazize imirire mibi. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ubara ko nibura umubyeyi yagategereje imyaka 2 hagati yo kubyara umwana uheruka no kumukurikiza. Iyo bitagenze uku haba hari ibyago k'umwana uheruka azagira ikibazo cy'imirire mibi no kugwingira. Umubyeyi usamye inda mu gihe atarashira imyaka 2 abyaye, umubiri we ubutararuhuka neza ngo agire ingufu n'intungamubiri zihagije zo kuzatunga undi mwana. Izi mpamvu kimwe n'izindi nyinshi nizo zituma Minisiteri y'Ubuzima yemeza ko kunanirwa kuboneza urubyaro ari imwe mu mpamvu ziteza umurindi gwingira ry'abana. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 336 553. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori
inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 536 55 55. RedBlue JD.